Na uri uri kutujijisha ngo nyakuba president ari kutwubakira amazu yimubeshya. Ibi bintu biri ku karubanda isi yose bimenye batagira ngo president ni uri kurenganya abaturage ba Nyarutarama ni ishoramari byabizanye mu ruswa na komisiyo. Mu izina ry'umuvugizi wayo Alain Mukuru arinda leta y'u Rwanda yatangaje ko abanyagihugu bazobandanya badadaza banka kwimuka ahantu hategekanirijwe ibikorwa by'inyungu rusangi izokoresha ingufu. Muri abo harimwo abasanzwe baba Inyarutarama mu gisagara cha Kigali. Eric bagira ubusa niyo nkora dufitiye. Mu gutangaza ibi Leta y'u Rwanda yumvikanisha ko ikigendere wari ugukura abaturage ahashobora gushyira ubuzima bwabo mu kaga no gutunganya igishushanyo mbonera cy'imijyi. Ni ikibazo kiganje cyane mu mujyi wa Kigali. Kuri iyi ngingo mu biganiro byumvikana baribanda cyane ku batuye Nyarutarama mu mujyi wa Kigali hahawe akabyiniriro ka Bannyahe. Mu biganiro kabika gasabo kongiye kugirana n'abahatuye byaranzwe n'ubwumvikane buke nk'uko byagiye bigenda mu bihe byabanje kubagiye basimburana kuri iki kibazo. Umuyobozi nshingwa bikorwa akarere ka Gasabo Madame Pauline Umwari kuri inshuro yabahamirije ko babishaka batabishaka bagomba kwimuka. Ni hane ko mugomba kwimuka hano aho umushinga w'inyungu rusange uzagarukira. Naje mu bimenyereye ngombwa ugomba kwimuka. Kandi kwigusaza imigeri utinda kwimuka uyu munsi. Ubutegetsi buratangaza ibi mu gihe iki kibazo hari imiryango yarangije kukigeza mu nkiko. Ni nyuma yo kunanirwa kumvikana n'umujyi wa Kigali. Ukurikije ibitangazwa n'akarere ka Gasabo biraca amarenga ko kwimura abaturage Nyarutarama amategeko ashobora kutazitabwaho. Icyemezo cy'urukiko ntabwo gikuraho ko wakimuka. Nirutegeka ngo turabizi aravuga ati ngiye mu mafaranga ngiye nzagumaha none si uyu munsi w'ubuyobozi ntiwaha amategeko y'ubuyobozi waha amategeko y'igihugu. Iyo ubuyobozi bwareje tubikinyungu rusange nta muntu ugomba kuva muri gahunda y'igihugu mu buryo bwa rusange. Abaturage bo bagakomeza gutsimbarara ku ngingo yo kwibutsa abategetsi ko bagombye kubahiriza amategeko. Uyu ni Bwana Emmanuel Sahi nkuye Nyarutarama. Muri gutsimbarara rero ku kintu gitungurane y'inzu ya Busanza, nimwibuke ya myanzuro muvuge muti ese ya myanzuro yanjyana n'abatuvuga ngo ushaka ingorane y'amafaranga we turi kumuteganyiriza iki? Nikomeza kuvuga ngo inzu rwose inzu yishaka yijyemo ntawe umuhatiye kuyijyamo, ariko n'ushaka ingorane nawe mafaranga nawe ayafate ajye gutura aho yishakiye. Bajya kuba abayobozi bahite kwica amategeko arimwe muyashyiraho. Itegeko rivuga ngo ibi bikorwa by'inyungu rusange umuturage ahabwe ingurane ikwiye kandi yumvikanweho. Hano ntabwo turi kumvikana ku ngurane. Aho bashaka kubimura hagomba kubakwa n'umushoramari inyubako zigendanye n'igihe. Abaturage bakavuga ko nta gikorwa cy'inyungu rusange babona mu kubimura aho batuye. Uyu nawe ni Bwana Jean Dodier Shikama. Mwere ko ibikorwa by'inyungu rusange mwirengagije ko hari mwishoramari. Uwo mushoramari waje kubaka inzu hano akazayigurisha n'umwana wa Shikama azaza kwiyigiramo. Umwana wa Shikama azatinya Rutarama imvura nimunyagira agenda ryame. Kugira ngo twumve ko ari ibikorwa by'inyungu rusange. Naho uri kutujijisha ngo nyakuba president ari kutwubakira amazu yimubeshya. Ibi bintu biri ku karubanda isi yose bimenye. Batagira ngo president ni uri kurenganya abaturage ba Nyarutarama ni ishoramari byabizanye mu ruswa na komisiyo. Leta nayo ikomeza gutsimbarara ko aho batuye ari habi bagomba kuhimuka. Rimwe na rimwe abantu batinya kuvuga ibintu cyangwa bakabica ku ruhande. Niba abantu batuye ahantu n'abandi ku ruhande bahatuye bakahita muri Bannyahe, nuko ari heza se? Uwe ni Bwana Alain Mukuru arinda umuvugizi wa Leta y'u Rwanda hungirije asobanura impamvu abatuye Nyarutarama bagomba kuhimuka. Bwana Mukuru arinda yatangaje ko ibiganiro by'ubwumvikane bizakomeza ariko hari naho bizagera hakitabazwa izindi ngufu kubazatsimbarara. Kwigomeka bihanwa n'amategeko mu gitabo cy'amategeko hano mu Rwanda birahanwa. Kwigomeka ku buyobozi, kwigomeka ku mupolisi uri mu kazi ke, kwigomeka ku muntu ushinzwe umutekano. Nibiba ngombwa hazakoreshwa itegeko. Ibiganiro rwose birahari, n'uyu munsi birahari, n'ejo bundi. Kugeza igihe ibintu bigomba gushyirwa mu bikorwa. Mu kiganiro n'Ijwi rya Amerika, Depite Frank Habineza kuri iyi ngingo asanga niba koko hari abo ubutegetsi bubona batuye mu manegeka bwabakuramo mu mugambi wo kurokora ubuzima bwabo. Gusa Depite Habineza wakunze gukurikirana ibibazo bya Bannyahe agakebura ubutegetsi ko bwakwitonda ku miryango yarangije gushyikiriza inkiko ibibazo byayo. Icyemezo kindi cyafatwa cyabonye gufatwa umwanzuro w'urukiko umaze kugaragara, kuko ntabwo dushyikiye mu rukiko ubuyobozi bwabo byo kuyijyamo urukiko utari pronounce rutanga umwanzuro wa nyuma. Nivuga ngo icyemezo cy'urukiko nicyo cyagombye kuba itegeko rya nyuma, ntabwo inzego z'ubuyobozi zaza gufata ikindi cyemezo kandi bice mu nkiko.
Kuri ubu butegetsi bwumvikanye mu ndimi ebyiri mu nkiko umujyi wa Kigali uburana ugaragaza ko ari muho wagiriye abaturage nyuma yaho bawuciriye mu murihumye bakubaka mu kajagari bityo ko ugomba kubagendera amazi agendanye n'igihe ahandi uravuga ko ugiye kubimura kubera ibikorwa by'inyungu rusange ari naho abaturage bakomeza gutsimbarara ku ngurane ikwiye mu mafaranga iki kibazo cya Nyarutarama kimaze imyaka isaga itanu kirareba imiryango isaga 1400 kugeza ubu butegetsi buvuga ko bumaze kwimura bagera muri 600 ngo hari itegeko ngo rishyiraho ngo busuzugwe polisi ngo umuturage muzamufata nk'uwigometse kuri leta amategeko y'u Rwanda amukurikira ese umuyobozi we mu muturage ku ngufu atamuhaye ingurane ikwiye itegeko rizamukurikirana n'iri niba twe dufite igihugu kigendera ku mategeko ntabwo rushyashya kwandika biriya bintu ribireba ntabwo bari abantu birirwa tukabantu gukuriza social media bitwaje icyo bari cyo cyangwa ubwo kubibonamo ngo batuke abandi ribireba rero nicyerekana ko nta gihugu kigendera ku mategeko dufite impamvu ingingo ya mbere mu mahame ya politiki ifite mu ishyaka rya darufa mparani nuko twubaka igihugu kigendera ku mategeko buri munyarwanda wese akarindwa n'itegeko rikamurenga abashinzwe kureba ko amategeko yubahirizwa ntibemere ko ibyaha nka biriya rushyashya ikora biriya bamutabazi bakora ntibemere ko bikorwa kuko biriya no guhembera amacakubiri kandi izo nzego zirabireba turazifite zirabireba abantu bagahembera amacakubiri bakumva ko ari intimidasiyo zigomba gukorerwa abantu bamwe bakabyemera hama bakareka bigatambuka bigakomeza bikaba bakumva ko izo intimidasiyo tuzazemera nge ntabwo izo intimidasiyo nzazemera kandi nzazirwanya no kukarubanda nzakoma Karungu abanyarwanda ntimwemere ko ari umuntu kwentimida ngo nuko usa gutyo ngo nuko umunyarwanda uvuka bwo kubuntu wakanaguha nubwo atanazi nubwo bwo akagwa nubwo bwo kandi leta ihora tubira ngo ntamoko hari kandi bakabimwemerera bakareka ikintu kinyamakuru cyakindi gihari se iyo ni ngengo ya mbere yuko nzakora ku buryo ngiye muri iki gihugu twe igihugu kigendera ku mata ntabwo ari byo ntabwo 90 double cya mbere cyose nigeze njya muri Kongo nari ntabwo nabaye nuko sinigeze mbayo impunzi ni kuva 95 ntabwo nari muri Kongo ntabwo nigeze njya muri Kongo gushinga RDR yashinzwe muri Kongo ntabwo nigeze nyibamo kuko ntabwo nari ndiyo sinigeze nyibamo ibyo rero nibyo rushyashya yandika n'abandi bose bashaka kubiba amacakubiri mu banyarwanda nibyo bandika abandi bafite inshingano yo kurwa bangisha ingabire abanyarwanda nibyo bandika ariko ibyo ntabwo nigeze nyiba muri RDR 95 ariko icyo uvuga cyo nemera nakurikirana ubuziga nakurikiranye ubuzima bw'impunzi nakurikirana ubuzima bwo mu gihugu cyanjye nubwo nari kure impunzi ko byagenze twese turabizi 96 ngo president Kagame yavuze ati ikibazo cyazira impunzi mutakirangiza ngiye ndaje kukirangiriza ubukeye koko FP abasirikare ba FPR baba barambutse ku Rwanda ntabwo ari bakira ba FPR ko baramaje kuba bigisirikare b'igihugu no kuba barambuka batera Kongo impunzi zimwe zishobora kuza izindi zirakomeza ziratorongera mu mashyamba ya Kongo izindi nyine zipfira aho ko hari abatashye kuri izo mbaraga hari abashoboye gukomeza gutorongera mu mashyamba hari abapfuye donko ibyo bice byose byabayeho muri iriya myaka hari abantu bamaze gufata ingengabitekerezo ya genocide kuyibanaliza ntabwo nabona ijambo ryacu mu Kinyarwanda donko bayigize nk'inkoni bagomba gukubitisha abantu ukambwira wowe ceceka ufite ingengabitekerezo ya genocide ngiye nabwiye abantu n'uwo munsi nagira ngo bisubiremo imbere y'ikamera nta muntu n'umwe ufite uburenganzira bwo gushinja undi munyarwanda ngo ufite ingengabitekerezo ya genocide nta jambo ufite kuvuga ndagira ngo saba abantu uyu munsi muri u Rwanda rwacu baba bari mu buyobozi baba ari abo bakoresha bari mu mpande zo ryano mu binyamakuru cyangwa birwa kuri za social media birwa bakanga abantu ngo ufite ingengabitekerezo ntabwo ushobora kuvuga ndagira ngo sabe abo bantu bacecege abanyarwanda dufite uburenganzira bungana imbere y'itegeko nshinga ingingo ya mbere y'umwitegeko cyangwa kugira ngo abanyarwanda twese turese imbere y'amategeko ndagira ngo saba abantu nako ni ingingo 15 ndagira ngo saba abantu rero bitwaza kuvuga ngo tuzajya bari hari abantu tugomba kuzajya duhora tuvuga ko bafite ingingo bitekerezo yo kugira ngo baceceke kugira ngo kwa ari inkoni umva bagomba kuzajya bakutisha abantu ndagira ngo sabe n'abantu bakutishwe iyo nkoni ingingo bitekerezo ntimuzemere kugenda mwubitse umutwe kwa ko abantu batekwerera ingengo bitekerezo ya genocide mu dafite icyo kintu cyitwa ingengo bitekerezo kigomba guhagarara muri uru Rwanda ni beje kinagaragaza ko ubwinjye bw'abanyarwanda budashoboka igihe abantu bumva ko hari inkoni yitwa ingengo bitekerezo ugomba kuzajya bakutisha abantu bagomba kuvuga ngo mwembe muvuka muri buri bwo kubwira kuze genocide ntimugomba kuvuga ibyo bintu bigomba guhagarara muri uru Rwanda nabaye muri gereza nabanyemo n'abantu bari bafunzwe mu gutanga urugero rw'umudamu wari umudepite wafunzwe ku ngaha bya Imana afunga imyaka 19 bajya kumuburanya basanga uwo muntu ni umwere ariko kwa kwari umudepite gusa yari mu Rwanda muri icyo gihe barabara bari kimushinja amaramo imyaka 19 nyuma basanga rumwere bamuburanishije nuko ubwo rero urumva ko ni ikibazo gikomeye ko kumva wari muri administration niba ari muri administration ikintu mbere kubona uyu munsi muri uru Rwanda
nuko niba ari mu byose bwa kirabwo kugahabyara imana cyangwa se mukuru mu gihe cyo kugahabyara imana ukaba uvuga uti ngiye wa hari byo ntemera nko mu murongo wa politiki cyo cyakari ku butegetsi bimaze kubihamye muri icyo gihugu ko umuntu bagomba kumukandagirisha inkoni yitwa ingenga bitekereza genocide ndagira ngo sebyo bigaragara mu iki gihugu cyacu ariko zikunda hano dufite abantu babaye nka kangura kangura yangeze hasani niko yari imeze uyu munsi rushyashye imeze nka kangura yageze hasani birababaje mu itegeko shinga ry'u Rwanda dufitemo ingingo ivuga yuko bibujijwe yuko umuntu akorera yandagazwa rero ndakubwira umunsi dufite rushyashye yicare gahagara hari kavuga ngo ingabire mu muntu ukazi afite nyanga bitekerezo ubwo ibyo bintu nta wundi mushaka kuvuga hageze undi muntu uvuga ibintu nk'ibyo bararaba mureza amacakubiri harimo ashyiraho amacakubiri bararaba mufunze ariko dufite nka rushyashya iremerewe kubivuga banambwiye ko ari nge rimwe na rimwe nubwo navuze uriya munyamakuru nibagize izina rye ukikoreye ikinyamakuru ariko ndumvishije yuko hari n'inzego zimwandikira zikagenda zigakubitamo ugasanga izo reka mbabwire zaba ari izo nzego zaba zibikora zaba ari umudoko nyiricyo kinyamakuru rushyashya ndagira ngo mbabwire ko hari ibintu bigomba guhagarara muri iki gihugu reka mbabwire bavuga ngo never again ndi mu bantu bemeza ko never again ibyo bintu nzahaguruka mbirwanya ntabwo muzahaguruka mufata ikinyamakuru ngo mufate umuntu mwanda agasara ngo ni umuntu kazingo nicyo yitwaza n'ibiki byose ibyo bigomba kugaragara muri iki gihugu cyacu narababwiye na minisitiri nabwiye hazagira umuntu unyereka disikuri uvuga ngo ingabire navuze ngo kwako ndi umuntu kazi mpagaza aho ngaho ubwo ngubwo mu nge inyuma ntabwo ari byo abantu bavuga ngo ingabire ngo nta politiki afite ngo afite politiki ngo yaho tu power ngo umuntu umeze ko nandika kuri Twitter mu gihugu dufite amategeko ngo ingabire afite politiki yaho tu power ngo yo kugira ngo abahutu ngo bahaguruke barwanya leta ngo bice abatutsi umuntu akabyandika dufite inzego z'ubugenzacyaha ibamutumije ngo bamubaze bati ibyo bintu ubifitiye ufite ibimenyetso uko cyo ni cyaha gikomeye muri iki gihugu cyacu bamubaza bati ufite ibimenyetso abitange hanyuma ingabire ribe impamagara imbiri iti batweretse ibimenyetso by'uko ushaka guca abantu ariko ibyo bintu batabikora ibyo mvuga ngeze hasa narishaga akavuga ngo dore amategeko ngo dore iki akirwandika ibintu nk'ibyo ngibyo abantu babiheraho bazamuka bahamagara abandi kwica abandi kugira gute niyo mpamvu ndivuga nzabirwanya niyo mpamvu uyu munsi nafashe n'ikimezo kuvuga ngo ibyo bintu ndabirwanya ibinyamakuru batubwira ngo nta moko hari muri uru Rwanda ariko abinyamakuru bemerera ko bizajya bihagarara hari bikavuga ngo uriya muntu ni umuntu kazi nta politiki kagira ntihakagire uzamwumva ntihakazi uzagira gute ibyo bintu ugomba guhagarara ndabirwanya ntihazagire umunyarwanda wumva abantu babaheza ngoni dufite muri uru Rwanda bashaka gusubiza u Rwanda inyuma ingingo ya kabiri nkora mvuga iterambere rigera kuri bose iterambere rigera kuri bose ntabwo ari amazu ntabwo ari imihanda iterambere rya mbere dukeneye muri uru Rwanda rwacu nk'igihugu gikeneye ni ubumenyi guha abana bacu ubumenyi butuma bashobora kububyaza ikintu cyatuma igihugu cyacu kiva mu bukene iryo terambere mvuga kuri bose rijyane nko ku bumenyi n'urugero nari ntanze ni uko ubwo bumenyi niba dufite amashuri ya Green Hills n'andi mashuri ameze neza atanga ireme ry'uburezi rifatika leta igomba kuba ifite inshingano zo kugira ngo n'abana badafite ubushobozi bwo kwiga muri amashuri ahenze gutyo ya mashuri ya leta nayo atanga ubumenyi bufatika gutuma wa mwana ari uwize muri Green Hills cyangwa ari uwize mu byo bita amashuri public amashuri ya leta nawe avamo afite ubumenyi bumufasha kuba yagira icyo yimara nibwo bwonyine dushobora kuzagera ku iterambere rirambye ibindi byose abakubeshya ku buhinzi njye wasanga tugomba gushyira imbere kubera ko dufite 85% b'abahinzi barya aruko yahinze ntacyo yejeje ntabwo arya niyo mpamvu iminsi dufite ikibazo cy'inzara ntabwo iranzara dushobora kuzacika muri iki gihugu tudakoze ku buryo aba baturage batunzwe n'ubuhinzi n'ubworozi babanza bagahinga ibiryo ngandura rugo bakihaza ntabwo ubwira umuturage ngo uhingire isoko wadafite ikimutunga uhingire isoko niwa wundi ufite ikindi kintu kimutunga cyangwa ufite ubutaka buhagije bunini avuga ati ndakuramo ibyo ndya n'ibyo nshyira ku isoko kugira ngo byabindi bindi nkenera by'ibanze nshobore kubikura muri amafaranga abaturage bacu bafite ubutaka buto ubutaka burimo bugunduka bukeneye kongera gushyirwamo cyane ni burabona biriya bifumbire batuzaniye mvaruganda byatumye ubutaka burimo burasaza mu by'ukuri bukeneye kongerwamo ishwagana nyinshi kugira ngo nibura bwongere ubuhingwe bwongere butanga umusaruro uhagije niyo umuturage wacu umunsi adashobora kwibaza mu biribwa yambwira ngo ahingire isoko gute njyewe navuga nti tubanze duhinga ibihingwa ngandura rugo noneho hari aho dufite icyayi hari aho dufite ikawa ariko umuturage aho ari ku musozi uriya abanza ahinge abafite ubutuzo kwa umurima w'ibijumba afite umurima w'ibishyimbo afite umurima w'imyumbati kera ubundi wasangaga ibishanga nko muri iki gihe cy'izuba wasangaga mu bishanga bafitemo ibijumba ahandi ku misozi hari urusakabuye bafitemo imyumbati byo ni ibihingwa bimara igihe mu butaka umuturage ashobora kuvuga ati mfite ibi bihingwa bizantunga iki gihe ndetse barabwira ngo bahinge ibigori
ibigori igihe cyose ibigori nta soko bababonera isoko baravuga ngo byapfungurya ibigori byapfuye ntago kibone isoko umuceri barawuhinga ama cooperative bakashyira mu stock ukaboreramo ntibagurishije ntibanawuriye usurambira ngo ni gute mu rwatu zagira ikibazo kinzara nyero ngasanga murongo wa politiki mfite ni kubanza gukora ku buryo baturage bacu babahinzi batunzwe n'ubuhinzi babanza bikize inzara bafite uyu munsi maze kugera mu misoro hanyuma bakabanza bakongera bakazamuka tukabona gutekereza nihe politiki n'ikihe gihingwa twashyiramo imbaraga twashyira ku isoko ariko tuzi ko abaturage bacu bihagije